Jya gushaka umugore. Ndamukuraho. Jya mu isoko uri bumubone. Jya gushaka umugore gira vuba. Urandambiye kano kanya. Ugomba gushaka umugore. Ugomba gushaka umugore. Ugomba gushaka umugore. Njya gushaka ndamukurahe. Ugomba gushaka mu isoko wabo umugore. Ugomba gushaka umugore. Umva ihute ihute. Urimo urankubita ubwoba. Ihuta ku mugore. Njya gushaka umugore. Turamukeneye. Mumukeneye wose mwese umugore se nibirya muraye. Umva jya gushaka. Waburaye. Naburaye kubw'umugore. Waburaye. Jya gushaka umugore. Turashaka umukazana. Ndashaka umukazana ubu. Gira vuba jya mu isoko. Uri kunkubita ubwoba. Jya mu isoko ujya gushaka umugore. Mbese mu isoko bacuruza imyenda, bacuruza. Urabona ucuruza, urabona ucuruza. Ucuruza iki? Ndamukura. Urajya kumuzana gira vuba. Jya kuzana umugore. Jya kumuzana. Jya gushaka umugore. Jya gushaka umugore. Jya gushaka umugore. Jya mu isoko ujya kuzana umugore. Mu isoko se bacuruza abagore. Umva jya kumuzana. Uri serious? Jya gushaka umugore gira vuba. Uri serious? Ndi serious. Uri serious? Ntabwo uraremo. Ye ibone gutse. Ihute, ihute jya gushaka umugore. Uracyaraha, uracyaraha. Jya gushaka umugore. Ihute kandi. Kuki uraho uri kundeba iki? Jya gushaka umugore. Jya mu isoko ntabwo uri bumubure. Mu isoko se ihute jya gushaka umugore. Jya gushaka umugore. Ndamukuraho. Jya mu isoko uri bumubone. Jya gushaka umugore gira vuba. Mu isoko. Ndamukuraho. Mu isoko ndakumuhiga. Bana wese. Yemwe yemwe. Inkoni zirandembeje nta mukobwa wibanamo hano. Yemwe, munyumve mwese ni munyumve. Iwacu banyirukanye ngo nimbazanire umukazana, inkoni zirandembeje nta mukobwa wibana urimo hano. Munyumve. Mumbabarire ngo ntabwo ndi basubirire mu nzu ngo ntabazanire umugore. Uzi umugore ndamukure, inkoni zirandembeje ngo ntabwo ndabasubirira mu nzu ngo ndabashyiriye umugore. Mwanyumvise ko? Akancika we sister. Yewe none se sister ni ibiki? Mwari muraho? Turaho. Iwacu bari bambwiye. Bari bakubwiye iki? Ni ibiki se kumfata? Iwacu bari bambwiye. Bari bakubwiye iki? Iwacu bari bambwiye nyine. Nkubwire. Uranzi? Bwira. Maze nakize. Uyu muntu ni uwahehera. Humura. Oya mbwirira hano ni ku muhanda. Hano ni ku muhanda. Ngeze ntabwo nkujyana ni ku muhanda ariko. Urambwira iki? Urambwira iki? Oya mbwira utankoraho. Mbwira utankoraho umuhungu. Ntabwo ndi bugukorere. Habaye iki? Aka ni akumiro pe. Inkoni. Inkoni ki? Inkoni? Nyine iki? Bari bambwiye. Habaye iki se kandi? Bambwiye inkoni. Inkoni? Uyu ni uwaheye. Uranzi? Kukubita. Kugukubita? Cyangwa uri umusazi? Ntabwo nasaze. Ndi muzima. Nese ku unambaye na neza. Oya da. Inkoni kunkubita. Ngaho mana. Inkoni kunkubita pya. Inkoni kunkubita iki? Inkoni kunkubita pya. Habaye iki? Nyine. Iki? Iki? No! Nyine umva nkubwire. Oya no! Umva nkubwire. Iki? Mama yarambwiye. Mama? Mama wa hehe? Mama yarambwiye. Mama wande? Mama wande. Mama wawe? Uzi ko muje no kwihamagarira umuntu? Ihangane. Mama yarambwiye nyine inkoni kunkubita pya. Iki? Inkoni kunkubita iki? Inkoni kunkubita pya. No! Stop! Bambwiye. Bakubwiye iki? Bambwiye inkoni pya, inkoni pya. Cyangwa uri umusazi? Ntabwo nasaze. Ntabwo nasaze. None se urumpagaritse kugira ngo bigende bite? Nagira ngo Oya ngiki. Nyine nagira ngo kunkubita pya ariko nyine. Umbwira iki? Umbwira iki? Urambwira iki rero? Gira vuba, gira vuba ndi kwihuta. Buriya nuko inkoni pya kunkubita simbuka. Koko se? Ntabwo ndi umwana muto. Nyine umva nyine. Mama yambwiye. Agenda amuzanira umukazana. Koko aratanga inka zingahe? Kubera nyine ahubwo ako kantu ni kumva nyine kubera imyaka yabaye myinshi basigaye mbarira ibiryo nkabimara ngo sigaye ngo ntaha amajoro ngo nsindisubire mu rugo ngo ahubwo ako kantu k'inka baratanga inka zingahe rero? Baratanga inka 15. Ahubwo ako kantu ni inkungute warungu none se zose uzi inkoni nariye? Uzi inkoni nariye? Yesu we izo zose.